Bisoso ntabwo nkikubona ucuranga cyane kuri televiziyo y'u Rwanda, byagenze gute? Baranyirukanye. Urabeshya. Wazize iki Bisoso? Nkuko umaze kubyumvira ari n'amagambo yatangajwe n'uwo bita DJ Bisoso, umwe mu ba DJ bafite izina rikomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda bitewe n'ibikorwa bitandukanye yagiye agaragaramo. Yagiye acuranga mu bitaramo bikomeye, haba ibya leta, ibyo ku giti cye cyangwa se ibyo yagiye ahabwamo akazi n'abashoramari bakomeye. Si ibyo gusa, uyakorera ibigo bitandukanye ariko binakomeye, harimo RBA tugiye kugarukaho kuri uno munsi, byinshi biri kuyivugwaho, ndetse hari n'ibintu bikomeye cyangwa se hari amakuru akomeye ari kugenda ashyirwa hanze na benshi bagiye banyura muri iki kigo. Kugeza kuri uno munsi ano magambo yongeye kuba manini cyangwa se yongeye kugarukaho ku bitangazamakuru bitandukanye, yewe no ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye dukoresha hano mu gihugu cy'u Rwanda, zirimo Facebook, Instagram, TikTok ndetse n'izindi nyinshi ushobora gukuraho amakuru. Nkuko byumvise ngo bita DJ Bisoso avuga yuko yirukanwe cyangwa se yaje gutabwa mu bigori. Kuri uno munsi nagira ngo tugaruke ku makuru menshi ndetse tugaruke no kuri byinshi biri kuvugwa kuri iki kigo, aho harimo abanyamakuru batandukanye bakomeye bagiye basezera cyangwa se bagiye batandukana n'ikigo, benshi batabikekaga bikaza kurangira batakaje abanyamakuru b'inararibonye barimo uwo bita Gerard Mbabazi, Anita Pendo, Uwera Jean Maurice, Lorenzo, uwo bita DJ Bisoso, Rukizangabo Shami Aloyizi, Uwera Jean Maurice cyangwa se Kagabo Jean Pierre n'abandi benshi batandukanye, nibo tugiye kugarukaho kuri uno munsi. Cyo ngusaba ni kimwe gusa, no gukanda subscribe ubundi ugasiga commentaire yawe, tukajya tubana buri munsi mu biganiro bitandukanye. Nkwibutsa yuko ngiye kuva kuri micro ni Philox Aime, umwana w'umunara, kandi ukeneye no kunkurikirana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, hose ni Philox Aime, haba TikTok, Facebook, Instagram ndetse n'ahandi henshi. Reka nk'ikaze kuri uno munsi tugaruke kuri byinshi bitandukanye cyangwa se ku makuru ari kugenda ashyirwa hanze atari kugarukwaho cyangwa se atari kuvugwaho rumwe kuri RBA. Nagutine ndaza guhera ku munyamakuru wa mbere watandukanye n'iki kigo cy'itangazamakuru RBA mu buryo butari bwiza, ndetse na nyuma yuko havuye yatangaje amagambo akomeye cyangwa se akora benshi ku mutima, byatumye benshi batangira gucana ku maso ndetse batangira no kunenga no kujora byinshi mu bikorwa bibera hariya muri RBA. Bamwita Rukizangabo Shami Aloyizi, abenshi mwamwumvise mu nkuru zitandukanye zakorewe kuri tere, gusa ariko yanakinnye mu ikinamico cyangwa se yabaga mu itsinda Indamunsa. Uyu nguyu nyuma y'ikavuye kuri RBA yatangaje amagambo akomeye avuga yuko byinshi bibera muri RBA ari ibintu byuzuye umwanda, ndetse yibanze ku yo bita Kestu, nayo ni channel cyangwa se ni televiziyo ibarizwa muri RBA. Avuga yuko benshi mu bakobwa bahakora bagiye bahinjira binyuze mu buryo butari bwiza, harimo no gutanga ruswa y'igitsina cyangwa se y'umubiri. Numwe mu banyamakuru bagarutsweho cyane mu bitangazamakuru bitandukanye, bavuga yuko ari umwe mu banyamakuru b'abahanga cyangwa se b'intyoza batandukanye na RBA ihomba umunyamakuru ukomeye. Gusa ariko ntabwo ndibuze gutinda kuri uyu nguyu bita Rukizangabo Shami Aloyizi kuko yavuzweho byinshi ndetse nawe yatangaje byinshi. Ndaza gukomereza ko bita Gerard Mbabazi. Iyo tuvuze izina Gerard Mbabazi hano mu gihugu cy'u Rwanda, twumva umunyamakuru w'umuhanga, umunyamakuru uzi gucreate inkuru muri showbiz cyangwa se mu myidagaduro. Uyu nawe bitunguranye twaje kubona atandukana n'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA mu buryo budasobanutse. Yari asanzwe akora ikiganiro bita Zoom kuri televiziyo y'igihugu, aho yagiye agikorana n'abakobwa batandukanye, gusa ariko we kubera ubuhanga ndetse n'ubunararibonye agitindamo. Uyu munyamakuru rero yanakoze kuyo bita Magic, aho yagiye akorana n'abanyamakuru batandukanye. Uyu nawe bitunguranye yaje gutangaza yuko atandukanye n'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA, aho yakomereje imirimo ye kuri chaîne ya YouTube yita Rwema Mbabazi, aho kuri ikiganiro cyitwa Inkuru Yanjye. Gusa ariko nyuma y'iko asezeye, benshi batangiye kwibaza bati ese kubera iki asezeye. Twagiye tubona abasesenguzi batandukanye bagiye bavuga yuko icyatumye Gerard Mbabazi atandukana n'iki kigo cy'itangazamakuru RBA atari uko yashaka gukomeza imirimo ye ku ruhande, ahubwo byakomotse ku kuba harimo ubuyobozi butari kubaha agaciro cyangwa se uburyo babitwaragaho. Ntabwo nibuze gutinda ko bita Gerard Mbabazi, ndaza gukomereza ko bita Anita Pendo. Anita Pendo yatandukanye na RBA amaze imyaka irenga igera ku 10 akorera kino kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru, ariko uburyo yatandukanye nacyo ni ibintu byaje gutungura benshi. Kugeza kuri uno munsi Anita Pendo akorera iyo bita Kiss FM, ni umunyamakuru ukorana n'uwo bita Rusine. Mu minsi yashize murabizi yuko yakoranye n'uwo bita Andi Bumuntu, gusa ariko kugeza kuri uno munsi bari gukora ari babiri. Benshi mu banyamakuru bakoranye nawe cyangwa se benshi mu basesenguzi b'imyidagaduro hano mu gihugu cy'u Rwanda, yewe n'abazi bijyanye n'ibigo bya leta, bagiye bagaruka kuri Anita Pendo bavuga yuko atari umunyamakuru wakagombye kuva ku gitangazamakuru cy'igihugu, kuko ari uburangare cyangwa se ari amakosa bakoze guhomba umunyamakuru ukomeye nka Anita Pendo akabava mu ntoki ndetse agakomereza ku kindi gitangazamakuru gisanzwe. Uyu rero yaje bisikana n'uwo bita Isheja Sandrine n'ubundi waruje kuba umuyobozi muri RBA. Ndaza gukomereza ko bita
Uwera Jean Maurice. Uyu nguyu muramuzi neza cyane, numwe mu banyamakuru bakomeye ariko akaba umuhanga mu gukrea inkuru cyangwa se mu gukora inkuru zijyanye na politike cyangwa se ubukungu. Kugeza kuri uno munsi akorera radio bita SKFM y'umugabo bita Sam Karenzi. Uyu nguyu akimara kuhava byaravuzwe, byabaye inkuru nini, benshi baribaza bati ese igitangazamakuru cy'igihugu bishoboka bite yuko cyatakaza umunyamakuru nka Uwera Jean Maurice ufite izina rikomeye ndetse wagiye ukora ibikorwa bitandukanye. Benshi bakabihuza nuko ari ikijyanye n'ubuyobozi cyangwa se ikijyanye n'uburyo bahembwaga amafaranga ari hasi cyangwa se atari ku rwego rwabo, aho byaje gutuma uyu bita Uwera Jean Maurice yari yongereye ku bandi banyamakuru nakubwiye batandukanye n'igitangazamakuru cy'igihugu RBA. Nubundi ntago ndibuze gutinda ndakomereza ko bita Ogaronenze cyangwa se Musangamfura Christian, abenshi muramuzi, numwe mu banyamakuru beza kugeza kuri no munsi b'imikino hano mu gihugu cy'u Rwanda, utondetse abanyamakuru 10 beza Lorenzo yazamo. Uyu musore nayo yakreye inkuru cyangwa se yagarutsweho cyane mu bitangazamakuru bitandukanye, yewe no ku mbuga nkoranyambaga dukoresha, nyuma yuko hagiye hanze amakuru avuga yuko yamaze gutandukana n'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA. Gusa ariko we si ubwa mbere yaratandukanye nacyo, kuko yigize kwirukanwa arongera aragaruka. Gusa ariko ababyibuka neza, kugira ngo atandukane n'iki kigo byaturutse ko bita Rugajurigani, baje kugira n'amakimbirane ndetse amakuru haravuga yuko baje kurwana ubwo bari bagiye gushaka inkuru kuri tere. Nyuma yuko barwanye byaje kurangira uwo bita Lorenzo ahagaritswe. Muri uko guhagarikwa byaje kurangira asezeye cyangwa se atandukanye n'iki kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA. Kugeza kuri uno munsi nayo n'umunyamakuru wa SKFM, umwe mu banyamakuru beza kugeza kuri uno munsi bakreye inkuru nziza cyangwa se bakunzwe n'abaturage cyangwa se bakunzwe n'abakunzi b'urubuga rw'imikino. Twagiye tubona mu bihe bitandukanye nyuma y'ikavuye kuri RBA, uburyo urubuga rw'imikino rwo kuri RBA iyo rwatangiraga komanteri nyinshi zabaga zigaruka zivuga ziti turashaka uwo bita Lorenzo, umwe mu banyamakuru beza kugeza kuri uno munsi. Uyu nawe yatandukanye na RBA, benshi bakomeza kubishinja iyo bita RBA bavuga bati umunyamakuru mwiza cyangwa se w'umuhanga bagomba kumutreatinga mu buryo bwiza kugira ngo bamugumane kuko ni igitangazamakuru cy'igihugu. Gusa ariko ntabwo ndibuze kugaruka ko bita Lorenzo gusa, ndaza gukomereza kuwo bita DJ Bisoso. Uyu ni umwe mu ba DJ bafite izina rikomeye kugeza kuri uno munsi hano mu gihugu cy'u Rwanda, yanditse amateka, yakoreye ibigo bitandukanye. Gusa ariko by'umwihariko RBA yayikoreye imyaka igera ku 10. Gusa ariko uburyo yatandukanye n'iki kigo bituma benshi bibaza kuri iki kigo bavuga bati ese bishoboka bite yuko umu DJ w'amateka cyangwa se ufite izina rikomeye na profile nziza cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko mu myidagaduro ashobora gutandukana n'iki kigo cy'igihugu bakaza gukoresha abandi batari kuri calibre nk'iye. Gusa ariko amakuru hari kugeza kuri no munsi yemeza yuko DJ Bisoso we yirukanwe, ntago yigize atandukana n'iki kigo mu buryo bwiza. Ikiganiro yakoranye n'uwo bita Murungisabe ku Isimbi TV kirabihamya neza cyangwa se gishimangira uburyo yaje gutandukana n'iki kigo binyuze mu buryo budasobanutse. Kugeza kuri no munsi nta kindi kigakorera, ari gukora ibikorwa bijyanye n'inyungu ze cyangwa kugeza kuri no munsi cyangwa se ibijyanye n'ubucuruzi, kuko afite restaurant ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye. Ndaza gukomereza kuwo bita Uwera Jean Maurice. Uyu munyamakuru nari namugarutseho, gusa ariko we ntago ndibuze kongera kuvugaho byinshi kuri we kuko uburyo yatandukanye n'ikigo no kugeza kuri no munsi biracyari inkuru ikomeye. Ndaza gukomereza kuwo bita Kagabo Jean Pierre. Uyu ni umunyamakuru uheruka gutandukana n'iki kigo cy'igihugu, akaba ari umunyamakuru mwiza cyane wakoreye kino kigo mu bihe bitandukanye, wakreye inkuru zikomeye, yagiye yitabira hanze y'igihugu cy'u Rwanda, aho yagiye ajya kuri tere gukora inkuru hariya i Darfur. Murabizi neza cyane, twagiye tubona inkuru zikomeye zakozwe n'uyu munyamakuru. Niyo tugarutse kuri RBA nyirizina, tubona uburyo ari umunyamakuru wakoze inkuru zikomeye ndetse wagiye witabira ibiganiro na perezida w'igihugu cy'u Rwanda wa Repubulika bita Paul Kagame, bakoranye ibiganiro bitandukanye. Kugeza kuri uno munsi benshi ntago bariyumvisha uburyo uno munyamakuru yasezeye kuri RBA. Kugeza kuri uno munsi akaba yaratangiye ibiganiro ku giti cye, aho yafunguye chaîne ya YouTube ari gukoreraho ibiganiro. Kugeza kuri uno munsi abanyamakuru bose ngerageje kugarukaho bose bagiye batandukana n'iki kigo mu buryo budasobanutse. Ibi byatumye benshi bibaza ku buyobozi cyangwa se imicungire cyangwa se imiyoborere ya RBA. Ndagushimiye, twe turi kumwe muri aka kanya nk'ibisanzwe ni Philox Aime. Icyo ngusaba ni kimwe gusa, no gukanda subscribe undi ugasiga komanteri yawe, tukajya tubana buri munsi. Kandi ukeneye no kunkurikirana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, hose ni Philox Aime, haba kuri TikTok, Facebook ndetse na Instagram. Ndagushimiye cyane, ibiganiro nk'ibi ngibi naho ubutaha.